Ni raporo yasohotse ku wa mbere w'iki cyumweru ishingiye ku bushakashatsi bwakozwe hibanda ku nzira n'uburyo bw'amategeko buhari bufasha abana mu nkiko igihe bahohotewe, harebwa kandi n'uko ibihano bitangwa ku bahohoteye abana ndetse n'uko inkiko z'ibihugu zubahiriza amasezerano mpuzamahanga aharanira uburenganzira bw'abana. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umuryango nyarwanda haguruka uharanira uburenganzira bw'abana Ninette Umurerwa avuga ko Leta yashyizeho inzira zishoboka mu korohereza abana gufashwa mu mategeko, ariko ngo haracyari icyuho mu mategeko cyane cyane ku bigendanye n'imyaka. Navuga ngo ni n'ibiganiro byakunze kugenda bibaho kenshi aho barebaga kuri majorite ubukure umwana muri civile n'umeza ate, mu bijyanye no gushaka imirimo n'umeza ate, penal mu mwana ninde. Mbona ari cyo kibazo gihari, navuga gikwiye kuba harmonize. Nk'urugero muri penalement umwana do 18 ans arabiryozwa, ariko mu cyaha penale hakomokamo indishyi agomba kwishyura. Izo ntazishyura, zishyurwa n'ababyeyi vore civile. Noneho kuko ataragera ya 21 zandishyi zikomoka ku cyaha yakoze penale zishyurwa n'ababyeyi. Umwanya wa 80 u Rwanda rwashyizweho muri iyi raporo ngo ari cyo Leta y'u Rwanda yiteguye gukora kugira ngo ihinduke, nk'uko bisobanurwa na Minisitiri w'Ubutabera Johnston Businge. Umuryango ariryo rikubiyemo iyo myaka y'ubukure n'ibindi, ubu riri mu Nteko Ishinga Amategeko, ntabwo rirahava ngo rijye guhinduka itegeko. Twarizanye hano kurivugurura, kandi icyo kibazo nacyo twakiganiriyeho. Ntabwo navuga uko rizasohoka aho bigeze, ariko icyo kibazo twakiganiriyeho. Ndizera ko n'izo izo nyunganizi z'abakora amaraporo bene ayo ngayo tuzaziganiraho. Ariko mu birebana n'imanza, tuvuge abana bagezwa imbere y'ubucamanza muri iki gihugu, dufite amasezerano n'urugaga rw'abavoka rwo kunganira buri mwana wese ukeneye kunganirwa. Iyi raporo y'ubushakashatsi igaragaza ko Kenya ari cyo gihugu cyonyine cya Afurika kiri mu bihugu icumi bya mbere ku isi mu kubahiriza uburenganzira bw'abana. Jean-Claude Kwizigira, i Kigali.